Yesu ashimwe. Reka ngusuhuze nkwifurize amahoro y'Imana, wowe ukunda kandi ugakurikirana umunsi ku munsi, byuka urabagirane. Haleluya! Uyu munsi ntusanzwe, uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Ibyuka urabagirane y'uyu munsi wowe ugiriwe amahirwe yo kuyumva, uhuye n'igitangaza kidasanzwe, uhuye n'umugisha udasanzwe. Uyu munsi turi ku wa gatandatu, ariko ikintu kirimo kidasanzwe. Turi ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa munani, umwaka ni 2026. Mu yandi magambo, uhuye n'igitangaza cyo gutangira ukwezi kwa munani uhura n'Imana. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Uyu munsi nkuzaniye ijambo rikubwira ngo igihe Imana yavuze ku buzima bwawe cyageze. Haleluya! Igihe Imana yavuze ku buzima bwawe cyageze. Igihe Imana yavuze cyo gusohorezwa amasezerano, igihe Imana yavuze cyo guhabwa ibyawe ukabifata mu kiganza. Haleluya! Zonima shando wiribirifa cyageze. Cyageze mama, cyageze wa mukobwa we, cyageze wa musore w'unkurikiye, cyageze yewe papa, cyageze. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Byuka urabagirane yawe uyu munsi irakwinjiza mu cy'Imana yavuganye nawe. Imana y'amahoro itugirire neza. Reka tusome ijambo ry'Imana iboneka mu itangiriro. Aho cy'itangiriro ibice byaho ni 21. Nkundira dusome duhereye ku murongo waho wa mbere. Haravuze ngo Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze. Uwiteka agirira Sara ibyo yamusezeranije. Sara asama inda ya Aburahamu ashaje, babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze. Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko uyu Sara yamaze igihe cyose ategereje uno munsi. Yamaze igihe cyose urugendo rwe rwose ategereje iki kintu kimwe cyitwa gusama inda. Imana ishimwe. Cyitwa gusama, yamara gusama akabyara. In the name of Jesus. Haleluya! Ngo Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze. Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije. Nari mvuze ngo wowe unkurikiye, Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kukugenderera. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kugenderera ubuzima bwawe. Uwiteka agiye kugenderera urugo rwawe. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kugenderera bizinesi yawe. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kugenderera famiye yawe. Haleluya! Agiye kugenderera ubuzima bwawe. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kugenderera akazi kawe. Haleluya! Agiye kugenderera akazi kawe agaha umugisha. Agiye kugenderera akazi kawe agashyiramo speed. Haleluya! Gashyiramo umugisha, utangire ukore bigende. Uwiteka agiye kugenderera inda yawe. Yewe unkurikiye utabyara we, Uwiteka agiye kugenderera inda yawe. Igihe cyo kubyara kirageze ku buzima bwawe. Uwiteka agendereye inda yawe. Uwiteka agendereye ubuzima bwawe. Uwiteka agendereye imirima yawe, agendereye amatungo yawe. Haleluya! Igihe cyawe ni iki ngiki, igihe cyageze. Ndagira ngo mpanure ku buzima bwawe uku kwezi kwa munani. Iyi tariki ni iya mbere, uyu ni umunsi wa gatandatu. Uyu munsi ubyizere, ubyandike ahantu, umenye ngo Uwiteka Nyiringabo Imana uku kwezi kwa munani kose agiye kugenderera ubuzima bwawe, agiye kugenderera urugo rwawe. Unkurikiranye, hari uburwayi wari urwaye, ariko Uwiteka Nyiringabo Imana arakugendereye agukiza ubwo burwayi. Hari uburetwa bwari buri ku buzima bwawe. Uwiteka Nyiringabo Imana arakugendereye agukureho ubwo buretwa mu izina rya Yesu. Hari uburetwa Imana ikuye ku buzima bwawe. Hari iminyururu Imana
Imana ikuye ku buzima bwawe, hari imbaraga mbi Imana ikuye ku buzima bwawe, hari igisuzuguriro Imana ikuye ku buzima bwawe, hari ibintu byapfuye Imana irabizuye, hari ibintu byapfuye, ibyo ngibyo byapfuye Imana irabizuye. Ndavugana n'umuntu umaze igihe kinini urwaye, umaze igihe kinini urwaye, uri mu buzima bubi, ubuzima bukubabaza, ubuzima bukunaniza, ubuzima bugutsikamira, ariko ndagira ngo wumve iki kintu. Imana y'amahoro igendereye ubuzima bwawe, ugiye guhaguruka kuri icyo gisasiro cy'uburwayi. Hari uburwayi Imana ikuye mu buzima bwawe, igihe kirageze, iki ni cyo gihe. Uko niko kwezi wari warategereje ngo Imana ikore mu buzima bwawe, uko niko kwezi wari warategereje ngo Imana ihindure amateka, uko niko kwezi wari warategereje ngo Imana igukize. Uhaguruke kuri icyo gisasiro. Ntabwo nitaye ku ndwara umaze igihe urwaye iyo ariyo, iyo ndwara ntindeba. Icyo nzi cyo, izera imbaraga z'Imana muri uku kwezi kwa munani, wongera ibihe byo gusenga. Ibingibi mvuga birakubaho, ibi mvuga biraba ku buzima bwawe, ibi mvuga biraba ku bana bawe, ibi mvuga biraba mu rugo rwawe, ibi mvuga biraba muri family yawe, ibi mvuga biraba mu kazi kawe, ibi mvuga biraba muri business yawe, ibi mvuga biraba muri company yawe. In the name of Jesus. Hallelujah. Ngo Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije. Umva umukecuru wategereje kubyara, umva umukecuru wategereje umwana, umva umukecuru wategereje ubutabazi, umva umukecuru wategereje imbabazi z'Imana, umva umukecuru wategereje kugirirwa neza n'Imana. Haleluya. Ngo Sara asama inda ya Aburahamu, ngo ashaje. Ayiwa, asama inda, oh my God, asama inda ya Aburahamu ashaje. Umva icyo kintu. Haleluya. Imyaka ufite ntibikuraho umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Igihe umaze kuba waba ushaje, icyo si ikibazo. Kuba waba ufite imyaka myinshi uri umukobwa, ibyo ntibikuraho ko Imana yagukorera mariage. Umva mama, kuba utinze kubyara, iyo si impamvu ituma utabyara. Akira kubyara, akira gusama, akira gutwita. In the name of Jesus, byakire. Byakire. Byukura bagirane y'uyu munsi yakiriremo igitangaza. Byukura bagirane y'uyu munsi yakiriremo ubuzima, yakiriremo impinduka mu mibereho yawe. Hari ikibazo wari ufite, hari ikibazo umaze igihe usengera, vuga ngo kirarangiye. Hari ikibazo umaze igihe usengera, hari ikibazo umaze igihe ushyira imbere y'Imana, icyo kibazo kirarangiye. Icyo ngicyo umaze iminsi usengera, icyo umaze iminsi ushyira imbere ya Data, icyo kirarangiye. Imana ije gukora ibikomeye, Imana ije guhindura, Imana ije kurema, Imana ije kunyuranya ibihe, Imana ije guca inzira, Imana ije guca iminyururu, Imana ije guca imigozi. Hari ibiziriko Imana ije guca mu izina rya Yesu. Hari karande zivuye kuri wowe bikozwe n'urutoki rw'Imana. Imana y'amahoro itanze ingabo nyinshi zirapfuye ku bwawe. Haleluya. Byizere, byizere. Umanuke muri komenti wandike uti igihe cyanjye kirageze. Manuka wandike muri komenti uti nakiriye igihe cyanjye. Igihe Imana yavuze kigeze ku buzima bwawe. Igihe Imana yavuze cyo guhinga ukeza. Igihe Imana yavuze cyo kutwita kandi ukabyara. Igihe Imana yavuze cyo gukoresha mariage. Igihe Imana yavuze cyo kubohoka. Igihe Imana yavuze cyo guhaguruka. Igihe Imana yavuze cyo kwinjira mu masezerano. Icyo gihe cyo gukurwaho umubabaro, icyo gihe cyo gukurwaho agahinda, icyo gihe cyo guseka, igihe cyo guseka ugaseka nawe nk'abana. Imana itugirire neza. Ngo Sara nubwo yari ashaje, ariko ngasama inda. Sara yari ashaje, Aburahamu ashaje, ngo ariko bose Imana ibakorera surprise, ngo barangije Sara aratwita. Haleluya. Imana itugirire neza. Kumva icyo kintu, ariko nkunda Imana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. My God. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Imana ni ukuri niyamamare. Nkunda Imana, nkunda Imana. Mikorere yayo irihariye, mikorere yayo irahambaye. Ibikora mu bumana bwayo, ibyo abantu batatekereza, ibyo abantu bareba bakabona ntibyaba, ariko Imana yirabireba, ibona ko bikwiriye biraba. Haleluya. Imana itugirire neza. Ngo ashaje, babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze.
babyarana umuhungu akira kubyara mama, akira kubyara Isaka. Haleluya. Isaka wawe arabonetse, witinya, Isaka wawe arabonetse. Ngo babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye, babyarana umuhungu igihe Imana yavuze, barabyara mu gihe Imana yavuze, barabyara. Haleluya. Mu gihe Imana yavuze, oh haleluya, mu gihe Imana yavuze akira kwinjira mu mugisha wawe. Mu gihe Imana yavuze akira kugura ikibanza, akira kubaka inzu. Mu gihe Imana yavuze, mu gihe Imana yavuze akira imodoka yawe. Mu gihe Imana yavuze akira viza yawe. Mu gihe Imana yavuze akira akazi kihuse. Mu gihe Imana yavuze, haleluya, Imana ishimwe cyane. Mu gihe Imana yavuze igisasiro cy'uburwayi agihagurukaho. Mu gihe Imana yavuze umubabaro urashira. Mu gihe Imana yavuze abarozi bose barananirwa. Mu gihe Imana yavuze imigambi yose y'abadayimoni burizwamo. Mu gihe Imana yavuze, haleluya. Mana ndagushima kuri Imana igira neza, ndagushima kuri Imana irengera. Ngushimiye ineza yawe, ngushimiye urukundo rwawe. Hirya yawe nta yindi Mana, uko wari uri kera na n'uyu munsi ni kukiri. Jambo ryawe rirambwira ngo igihe, haleluya, ngo ugenderera Sara, ugenderera Sara, usohoza isezerano wamusezeranije. Ngo mu gihe wavuze Sara aratwita kandi yarashaje, ariko ngo mu gihe wavuze abyara umwana w'umuhungu, icyo gihe kigeze. Ndasengera uyu muntu warunkurikiye, reka igihe wamuvuzeho kigere. Amasezerano wamusezeranyije ayo ngayo yasohoze. Hari ayo wavuze ku bakobwa, hari ayo wavuze ku bagabo, hari ayo wavuze ku bagore, hari ayo wavuze ku basore, hari ayo wavuze Mana ku itorero. Hari amasezerano wavuze kubera b'Imana. Abera reka batabarwe, abera reka babone umugisha, abera reka bakurweho igisuzugurira, abera bamarwa agahinda, abera bamarwa umubabaro, abera binjire mu gihe cyabo, abera binjire mu gihe cyabo. Haleluya. Mana kora ibikomeye ku buzima bw'umuntu wese warunkurikiye. Ku kwezi kwa munani twinjiyemo, kumubera ukwezi kw'ibitangaza, kumubera ukwezi ko gukingurirwa imiryango. Buri rugi rwose rwari rukinze rukinguke mu izina rya Yesu Kristo umwami w'amahoro, amen. Mana guhereza umugisha, sharinga buno buhanuzi, busharinge ntutuze utari wabugeza ku bantu batanu. Sharinga abantu batanu, uboherereze buno buhanuzi, babwire boherereze igihe cyabo nabo kigere. Ukibusharinga ndagusabira umugisha w'iburyo n'ibumoso, umugisha w'Imana ukubeho, imbaraga, imbabazi z'Imana ziboneke kuri wowe mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Imbaraga z'Imana ziboneke ku buzima bwawe. Kora subscribe niba utarayikora, ukiyikora Imana iguha umugisha. Kanda like, comment yawe ni ingenzi. Ntukagenda utavuze ngo amen. Uyu ni umunsi udasanzwe, ni umunsi uri special. Imana y'amahoro iguha umugisha kandi Imana ikugirira neza. By'ukuri abagirane kuko umucyo wawuje. Shalom, shalom.